고고린 씨야. 이제 이제 해쳐보거라. 이제 해쳐보거. 아하, 봐 이제 해쳐보거라. 니치. 헤라 할렐루야 나 이거 하이 프로모스. 아 할렐루야 할렐루야. 니치 니치. 고마타게 누이테 비마나 이투사에 가니스와 누가 누이테 이가세세라니쉐 우리 퇴하리 무무퉁고미 이포고이마나니 여기로 고마타게 누이테 비마나 이투사에 가니스와 누파투이테 이자세세라니쉐 우리 퇴하리 무무퉁고미 이포고이마나니 여기로 국민이샤보야부세 마니쉐메 이차코라니 무고메루이테 가릴리 무지루고아 이보이테가 이보이테가 사모님의 가사 사모라 그렇죠 아사소모시조야부세 이차코라니 무고메루이테가 가릴리 무지루고아 이보이테가 이보이테가 크리시미야 Fiz de ser serado, de comer.
Saka nagira inzoka na sikorupio Tuziruka na wadaimoni mizina jaye Zarabikiriganza kubarwayi bakire Tuzajya tugenda turushaho kugwiza imbaraga Tuzamubwiza tujya mu bugi Isezerano rikomeye Saka nagira inzoka na sikorupio Kana wadaimoni mizina jaye Zarabikiriganza kubarwayi bakire Tuzajya tugenda turushaho kugwiza imbaraga Tukamubwiza tujya mu bugi Ufite isezerano rikomeye Saka nagira inzoka na sikorupio Tuzirukana wadaimoni mizina jaye Zarabikiriganza kubarwayi bakire Tuzajya tugenda turushaho kugwiza imbaraga Tukamubwiza tujya mu Jirasha. Ndabara ka twivugira imana neza. Yego. Ndegirasha. Arundi bamwe twa dutoragura amashasha ruko imana yahabaye. Yu! Turakumva mwana. Thank you.
Abanyantege nke, kandi ntibashisha mugere imbaraga. Abanyantege nke,
si bibi kumbare mu mutima kwibyo musabona hanyuma ikuwiteka imani ivuga sibyo nibwira nzabagirira n'amahoro si bibi kumbare mu mutima kwibyo musabona hanyuma azaduhemura tumaze kabiri uwa gatatu aduhagurutse kandi tuzabaho turi imbere tuzabaho tuguwe azaduhemura tumaze kabiri uwa gatatu aduhagurutse kandi tuzabaho turi imbere uwagatatu baduhagurutse kandi tuzabaho turi imbere ye tuzabaho tuguwe neza ijya yemera byose bikugeraho ukababara ugahangayika cyane ugatekereza imana yakwibagiwe nyuma yaho ikagutabara ijya yemera ko byose bikugeraho ukababara ugahangayika cyane ugatekereza imana yakwibagiwe nyuma yaho azaduhemura tumaze kabiri uwa gatatu aduhagurutse kandi tuzabaho turi imbere ye tuzabaho tuguwe neza azaduhemura tumaze kabiri uwa gatatu aduhagurutse kandi tuzabaho turi imbere ye azaduhemura tumaze kabiri uwa gatatu aduhagurutse kandi tuzabaho turi imbere tuzabaho tuguwe neza no kubabaza umuntu iteka naho yamubabaza azamugirira ibambe kuko atanezezwa no kubabaza umuntu iteka naho yamubabaza azamugirira ibambe noneho nimumanura inanga zanyu ducurange kuko uwiteka yibutsa abantu be abamaze imibabaro yabo anezezwa no kubabaza umuntu iteka naho yamubabaza azamugirira ibambe kuko atanezezwa no kubabaza umuntu iteka naho yamubabaza azamugirira ibambe noneho nimumanura inanga zanyu ducurange kuko uwiteka yibutsa abantu be abamaze imibabaro anezezwa no kubabaza umuntu iteka naho yamubabaza azamugirira ibambe kuko atanezezwa no kubabaza umuntu iteka naho yamubabaza azamugirira ibambe dore igihe cyo gukora ku iteka kirasohoye dore igihe cyo gukora ku iteka kirasohoye
imano kayizero kayitegereza dore gihe cyo gukora kuwiteka kirasohoye dore gihe cyo gukora igihe kirasohoye dore gihe cyo gukora kuwiteka kirasohoye uwiteka arakwibutse dore nona turabureho dore gihe cyo gukora kuwiteka kirasohoye Yeah.
bakomere ikuwiteka imana ivuga muvuga ibyururutse imitima yabi Yerusalemu ukomeza amavasukuma kuko tubonye ubutabazi muhumuriza abantu bange
kudutandukanya turukundo rw'Imana yacu ruri muri Kristo Yesu aho yabitara yabitara namumva urukundo naho yaba ari ukurenganywa Oh!
mbere y'ubuhungiro Jesus, que o Filho
Bye.
imirimo Yesu yakoze Yesu yatangaje yasuye Lazaro amaze kandi mu gituro Nyamungu impumyi yitwa Barutimayo yasuye umukobwa wa Yayiro Imirimo Yesu yakoze Yesu yatangaje yasuye Lazaro amaze kandi mu gituro Nyamungu impumyi Yitwa Barutimayo yasuye umukobwa wa Yayiro Yewe Yesu we twakumva tukajya he Bari wumvika mana bogeza rindi Nituza kuvaho Oya, oya Nituza kuvaho habe namba Yewe Yesu we twakumva tukajya he Abarushye n'abaremerewe Nimuze mutangiwe n'abarura Yirerejeho amahanga yose Agiye abarushye n'abaremerewe Nimuze mutangiwe n'abarura Umurana we araguhamagara Teraniro nimuze mutsange baruhure yireze amahanga yose kumezoze zisi agiye n'abarushye n'abaremerewe nimuze mutsange baruhure Yeah!